Kwita ku isuku ihagije, haba ku matungo, haba ku matungo no mu biraro. Ibintu nizemo ni byinshi, ntabwo hari nabasha kubirondora. Twize uburyo bwo korora kinyamwuga, turanabisobanukirwa. Twiga uburyo bwo gukora ubwirinzi, twiga uburyo bwo kuvugurura icyororo, twiga kwigisha abandi, tukabashyira ndetse mu makoperative. Ndumva ari byinshi, hari kubirondora ntabwo napfa guhita mbyibuka. Aya mahugurwa, uburyo bwo kuyakoresha cyangwa bwo kuyabyaza umusaruro, ubwa mbere njye ubwanjye ni ugushyira mu bikorwa ibyo nize mu rwego rwo kwiteza imbere. Ubwa kabiri ni ukuyasangiza bagenzi banjye. Nk'uko nakubwiye, ngira itsinda cyangwa amatsinda nk'abiri yigira iwanjye, agizwe n'abantu 50 n'imisago, ariko nkagira n'abandi benshi baza bangana b'impande n'impande mu gihugu, abavuye i Nyamasheke n'ibice bya Rusizi. Rero nta bundi buryo bundi uretse kubasangiza ibyo navanye muri ayo mahugurwa, kugira ngo twese dutere imbere cyangwa dufatane mu maboko, tuzamuke tuve ku cyiciro kimwe cy'ubuzima tugere ku cyisumbuye cy'ubuzima. Abantu turimo gutureyininga ubundi ni aborozi basanzwe boroye, baratoranyijwe kugira ngo bigishwe kandi borore kinyamwuga. Rero abo borozi turimo kwigisha ubu ngubu ni aborozi 95, ubu tubita abafashamyumvire. Rero bavuye mu turere umunani dutandukanye, harimo Gisagara, Nyamagabe, Rusizi, Rubavu, hakaza Bugesera na Rwamagana, Muhanga na Gicumbi. Umusaruro witezweho, nk'uko nabivuze, ni abafashamyumvire. Aba bafashamyumvire bagomba kuzajya kwigisha abandi. Ni ukuvuga rero bagomba kuba, ni uburyo bagombye kuba bafite ubumenyi buhagije kugira ngo bazabone uko ubwo bumenyi babutanga ahandi. Ikindi ni uko ari abafashamyumvire kandi bakaba ari aborozi bigisha kugira ngo babe aborozi borora kinyamwuga. Rero muri uko kwiga uburyo butandukanye bwo korora, birabafasha kugira ngo umwuga bakora w'ubworozi ubashe kuzamuka, kandi babashe no kuwuteza imbere, nabo biteza imbere kandi bateza n'imbere igihugu. Ubwo rero icyo tubitezeho ni uko ibyo bize bazajya kubyigisha abandi, n'abandi nabo borore neza kandi borore kinyamwuga. Uyu munsi twagize amahirwe, u Rwanda rwazanye ibintu, système nziza yo kugemura intanga hifashishijwe drone. Turimo turabikora nk'iwanjye rwose, maze gutumiza intanga, maze guteza ingurube zigera muri 18, kandi ntumiza nifashishije drone. Hari abandi baturage, umubare mwinshi mwinshi nzitumira, bakazana bakabaterera. Rero turabyishimira cyane twe nk'abafashamyumvire, ariko cyane cyane tukabishimira Enabel ku bufatanye na RAB, ndetse tukabishimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu ubwo bwemera ko ibyo byose biba, bukabiha n'umurongo. Uyu munsi wa none ntabwo rwose twabura kuvuga ko tunejejwe n'ibyo tubona.